uyu mwaka wa 2024 numwaka ugiye ku mwaka mwiza mu muziki nyarwanda muri rusange abantu bakavuga bati Ben ntagazongera kujya shyiramo ga especially especially ku bafana bakunda umuziki wa the band ariko riko tuvuge muri rusange nibaza ko nabahandi bahanzi bagenzi banje nabo bafite ikintu bahagurutse turashaka kuzamurira ibendera ry'u Rwanda ku rwego Ben ikibazo cyanyuma kugira ngo wenda tukurekura muri showbiz nyarwanda urayikurikira ndabizi neza umuhanzi Bruce Melodie uramuzi I know kuna mukunda kunda kumva indirimbo ze big time aherutse kuvuga bati iyo bato ni ize ngewe ndayishaka like iyo ubonye bimeze gutyo kumbuga hashi wewe wizera ko bati kenewe irakenewe wewe wayiko cyozo mbajira nago nashaka kukibazo yego ariko reka nyisubize gutyo yego haramayibwe yuko yanahansanga so nuko ngenge yo mbere kuko ndi umva ngomba guprepara concert ku ruhande rw'igitaramo usalama hirwe menshi uko nawe yahasanga tumbi process mu nzira nabwo atanaje kuba byabihuriye n'ubukwe n'iki yes reka tubashimire mwese mukomeje gukurikira Isango Star TV by'umwihariko mugize kuri social media zacu yaba YouTube yaba Instagram yaba X ndetse na Facebook nizere ko dukomeza kugenda tubana kandi tugirana ibihe byiza cyane turi kuri airport Kigali International Airport niho twaje kwakira Tiger B cyangwa se twaherekeje The Ben waje kuri cyo kibuga cy'indege yerekeje muri Canada aho agiye gukora igitaramo tariki 25 ni tariki 26 z'ukwezi kwa 11 ni ibitaramo agiye gukora mbere yo gukora ubukwe butegerejwe kuba mu kwezi kwa 12 The Ben rero hano ku kibuga cy'indege bimwe mu byo atangaje cyangwa se abwiye itangaza abakuru harimo yuko ngo uwitwa Ucyeza Famila ashobora kuzamusanga n'ubundi hariya ku kibuga ashobora kuzamusanga muri Canada muri bino bitaramo agiye gukorerayo yanakomboje kandi kuri saga y'igihe kinini hagati iwe na Bruce Melodie aho yavuze yuko kuri we abona yuko bidakwiye yuko haba bato yiwe na Bruce Melodie bigendanye n'amateka y'igihugu cy'u Rwanda atahubwo akwiye kubaho igitaramo cya Bruce Melodie na The Ben abantu n'ubundi bakaba bakwishimira umuziki wa Bruce Melodie bakanishimira umuziki wa The Ben The Ben kandi yanakomboje kubyavuzwe yuko haba hari amashusho witwa Ucyeza Pamela ashobora kuba yaragaragayemo n'ubundi y'indirimbo yenda gusohoka avuga yuko atari byo ahubwo atari ukuri reka dukurikira ikiganiro ubundi turaza kuba dusohoza ikiganiro ariko rero komeza kugumana natwe ku mbuga nkoranyambaga zacu zose dukoresha komeze kugenda ugira ibihe byiza nitwa Iva dukomeze kubana yala yarari kwinjira ndakurahije akundi byagenda ndo kana uya abahari bakoze none gira papa yo Canada arimo abanyarwanda benshi bakunda umuziki arimo abarundi arimo aba East Africa yose muri rusange bakunda umuziki wacu abanyarwanda bose munakibaza ngo The Ben y'imyaka 3 cyangwa 4 nta ndirimbo nshyashya ariko ibitaramo ni buri munsi ibanga ni irihe shoboka bi ibanga I think ibanga ni Imana tu ariko indirimbo zigiye kuza be uri umwe mu bahanzi basa n'abahagarariye igihugu cyangwa se baserukiye igihugu uri kumwe na Masamba ni ishema ku Rwanda ni ishema ku gihugu ni ishema ku muziki nyarwanda hanyuma abantu bitega iki uri umwe mu bahanzi bakunda kwiyambazwa n'igihugu ngira ngo niriya Rwanda Youth Council cyangwa se iriya nama ni inama y'urubyiruko ariko nanone tunarebera hamwe wenda aho muziki nyarwanda ugeze kuri wowe uyibona mu yihe mboni ni ihe shusho y'umuziki nyarwanda ese ni iki abantu bakwitega hariya muri Canada igikorwa nyirizina ni igikorwa cyiza cy'igihugu gihuje gihuje abanyarwanda mu ngeri zose cyane cyane urubyiruko especially bari muri North America cyane igikorwa kugira ngo kijye kiba kirinda ingaruka mwaka nimba nibeshya ariko I think ni ingaruka mwaka cyangwa se every 2 years so ni igikorwa cyiza ubwacyo nyuma kuba
tukitabira turabana ba Rwanda ikintu cyose y'igihugu gihamagaye turitaba ngira ngo nacyo kintu cyakaranze mu Nyarwanda cyangwa se umuhanzi muri mu gisata cya music Debeni ugiye gutaramira muri Canada muri Ottawa ariko uritegura n'ubukwe anyways nakubwira ngo uzagira ubukwe bwiza no thank you ne hanyuma umuntu yakwitega ngo ese Pamela ko ataguherekeje cyangwa se kujuri wenyine kandi wakabarishagaho onaragamerekeje none Pamela gamerekeje ariko haramahirwe yuko yanahansanga so nuko ngiye mbere ko yako ndi umva ngomba gupepera concert ku ruhande rw'igitaramo gusara amahirwe menshi yuko nawe yahansanga turi the process mu nzira nabwo atanaje kumva byabihuriye n'ubukwe n'icyo hanyuma ubukwe abantu bakavuga bati ku mbuga nkoranyambaga hari circulation ivuga ngo The Ben yacagenze amafaranga ku bukwe kubera iki nawe The Ben yacagenze amafaranga urugwa ngo iriya platform twashizeho ni platform ya twashaka kugira ngo twegereze abanyarwanda bose bari ku isi yose ndetse n'abakunzi ba The Ben na Pamela cyangwa se abakunzi ba b'umuziki dukora ku isi yose batari n'abanyarwanda gusa ngira ngo turemeranya ko abenshi mu by'ukuri bari impande zose zo ku isi so iriya platform twashizeho kugira ngo hazabeho n'ukuntu mu by'ukuri bamwe bazabasha gukurikira ubukwe live batabashije kugera aho bwabereye kandi ngira ngo murabizi ko donuza website twishizeho zino domains ayo zishyura every month kubaka website bwayo n'ibintu bihenda so kugira ngo tu maintaining website ikomeze gukora ikomeze ibeho ndetse turi updatingo n'ibintu bitandukanye nuko tugomba kugira gute kuyishyura so abantu bakibaza izakomeza ikore nyuma y'uko izakomeza nako kuri icyo kintu ngiye ngira ngo nicyo kintu abantu batasobanukiye gato mu minota dusigaranye mikeya kugira ngo wenda wasobanuraho muri make wenda hari abantu batarumva kuri iyo website impamvu yayo igitekerezo cyayo ese cyaho cyavuye he kubera iki yaje ngira ngo ni nacyo kigunda gutuma abantu wenda sinzi habayeho kutamenyanya kuri iyo website ni iki watubwiraho kibanga cyangwa se cy'umwihariko kuri iyo website nimeze kubivuga ni website twashyizeho kugira ngo twegereze abantu bacu bose twegereze hamwe nk'abanyarwanda aho turi hose ku isi cyane cyane abazashaka gukurikira ubukwe batabashije kugera i Kigali ndetse n'abandi bazabasha gukurikira ibintu bya dukora ariko bari na nyuma y'ubukwe so rero ni wose twashyizeho mu by'ukuri kugira ngo ibyo bishoboke ngira ngo nka live streaming murabizi ko atari murabizi mwe gana gabi byoroshye bigira team ibikora bigira hari amafaranga menshi abijyamo so nago kandi nta nubwo ari itegeko by the way so ngo nta muntu twafuza bikora ubishaka kandi mu gikuru utabishaka nawe ukabyihorera it's really not a nagarita hanyuma Ben umuntu akibaza ngo si pressure yatumye ibiciro byariho mbere bigabanuka mbese abantu bagiye ku munsi w'uko arije muzabikora for free oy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 o
nakwita cyo nka trial ubwo iyo mwubaka website simwe no kubaka ikindi gitandukanye hari ibyo mushira hanze mukareba ikintu abantu ba responding then mugakora accordingly ngira ngo na za Twitter zirabigira Twitter hindutse inshuro zitabarika na nizina ryarahindutse so bibaho nagari pressure yose means ko hari hagamirwe kureba ese nikiye nihe niye balance common ground twagira so nuko that was beautiful njye narabikunze dusanga mu gikuri ko byakako Ben wenda tukurekura nutse gucisha kuri Instagram ya ubaza abantu kundirimbo wasohorera yaba indi kuno ndetse ni ndirimbo y'Imana hanyuma njyewe wenda mu makuru nakuye ahantu ngira ngo ubwo mwari muri Rusizi wari uri kumwe n'umukunzi wawe ngira ngo binavugwa ko mu ndirimbo mugiye gusohora azaba arimo nibyo ayo makuru niyo Sibyo? Ariko binavugwa ko ari indirimbo yamukoreye actually yenda gusohoka bishobora no kuzasohoka umunsi w'ubukwe ayo nayo nago nayo urumva nayo ashobora kuba ariyo cyangwa atari yo ariko urumva muri gushaka muri batuma revealing ibintu hano so hari ibintu biri gutegurwa nk'uko nabyanditse ku social media mvuga ni hari indirimbo tugomba guha abanyarwanda hashize igihe kinini tudasohora indirimbo nk'uko bamaze kuyimbaza nanabwira abantu mu by'ukuri ko uyu mwaka wa 2024
no mwaka ugiye ku mwaka mwiza mu muziki nyarwanda muri rusange. Abantu bakavuga bati Ben ntagazongera kujya ashyiramo gapu. Especially ku bafana bakunda umuziki wa The Ben. Ariko riko tujye muri rusange nibaza ko nabandi bahanzi bagenzi banje nabo bafite ikintu bahagurutse turashaka kuzamurira ibendera ry'u Rwanda ku rwego. Ben ikibazo cyanyuma kugira ngo wenda tukurekura. Muri showbiz nyarwanda urayikurikira ndabizi neza. Umuhanzi Bruce Melodie uramuzi, I know kunamukunda kunda kumva indirimbo ze big time. Aherutse kuvuga bati iyo bato ni ize njyewe ndayishaka. But iyo ubonye bimeze gutyo kumbuga bahashije, we wizera ko bato ikenewe irakenewe we wayiko kibazo mbaje nago nashaka kukibazo. Yego ariko reka nyisubize gutyo. Yego bitewe n'amateka y'igihugu cyacu cyagize nta bato dukene hano. Now to go straight to the answer, haba aho igitaramo cy'The Ben na Bruce Melodie bagahurira runaka tukaza tugashimisha abanyarwanda, tugashimisha abafana ba Bruce Melodie, tugashimisha abafana ba The Ben, abantu bagataha banezerewe. Hanyuma ijambo bato dibe anile ntago ijambo ryiza muri ntago ikeneye. Okay Ben, twakubwira ngo ugire urugendo ruhire, gira ikintu ubwira abanyarwanda bakurikiye inyarwanda murakoze cyane, ndetse n'abantu bari muri Canada cyangwa se muri North America, mwese muze twitabire Rwanda Youth Convention. North America, everybody, one in a book. One in a book, I promise. Yeah.